Voka rwose, uzi ko voka zanahinze, tujya kuyiba cyangwa? Tujye kuyiba nyine. Badufashe. Indesi dufata, mwana. Ariko n'ubundi nta nyirazo zifite, tujye Uriya kuziba. Uriya mugabo aroroshye, mwana. Kariya nta kibazo, man, tuzibe n'ubundi voka Dore zisigaye hiye, dore zihenze. Hiye iriya voka, mwana, iriya irahiye. Kanze nkwereke, ngwino nkwereke. Uzamure waburibwa sha. Izo ni izanjye ziri kumanuka. Nitoragurire cyo uramanurira wewe. Wowe nawe urira sha, zimaze kugira eshanu, man. Kereka njye gucunga, sibyo? Kamanuka njye gucunga nyine. He, naje, naje. Urira vuba, man. Naje, naje ca mwana ahubwo. Kaze ngeye mitemano. Ngiye gusigara ndazimaramo kose, ngiye kuzimaramo sha, zimaramo. Uzimaramo nyine. Eh, akira n'indi. Eh. Kandi wamugabo. So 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 so. Bite sha, kuri kurungarunga hano? Kuri kurungarunga hano? Njyewe se nyine narinje kukubwira, hari umuntu uri kukwiba voka. Anyiba voka? Eh. Hehe? Hariya hepfo. Nguri nguri, banguka hano ngo tume we, ntabwo uva hano. Bari kukwiba voka Guma ahangaha we, ntabwo uhava. Nye, tujyane njye kukwereka. Umuntu uri kwiba voka. Oya. We guma hano. Ngenda aza. We guma hano. Muzanye njyewe wawe. Guma hano. Soni. Nguri we, wakibonye igisambo sha? Nagifashe, nagifashe. Eh, kaze kaze yakirabije njya kugita hepfo, ubundi ibisambo nibyo gufasha. Ibisambo n'ubundi nibyo gupfa, nta kijyana. Uzapfa aho ngaho, uzagumaho katsindwa n'iyakurema. Puh! Wenda eh, nabacitse, nabacitse sha, nabacitse.